baje kumbaga saa sita nibwo banurije ku gitanda cibagira aho babagira abarwayi saa sita z'ijoro nibwo bandaze hanyuma bamaze kuntera amasindano inshinge zo kugira ngo bambage nibwo naherutse ubwenge nagiye kugarura ubwenge navuye muri sale dope bamaze kumbaga ndeba icyabaye mbona mu nda indi irasamye iriho igisebe nabayemwo icumweru ngo hashire icumweru docteur araza ngo arebe asuzuma arebe ko bimeze hanyuma kugira ngo baje kudoda ngo arebe asanga nanone igisebe kandi cyongeye kandi amarayonge kandi gutoboka biba ngombwa ko bamvana muri harya bakongera kandi bakanjana mu ibagiro aho babagira bagasura kandi bakaja kureba docteur ngo ashike aravuga ngo amara yagize ikibazo kandi bagomba kandi kumbaga banuriza ku gatanda barongera kandi barabaga ni ukuvuga ngo basoraga ibintu byo mu nda hari igisahani bashiragamo bakabisasamo bagasanga amara yatobaguritse bakongera kandi bakayakata ibisigaye bizima akaba arizo kandi bongera bagasubiza indani bakaza bapfundamwo docteur iyo akaza agapfundamwo ukuboko akoza indani gutyo indani akaza umwobo akaza apfundamwo ukuboko yambaye ga yego tubanje kubasuhuza mwese inshuti z'urubunga tv mudukurikirana umunsi ku wundi aho muherereye mwese tubifuriza amahoro y'imana akomeza aganze muri mwebwe aho bwije tubahaye mwiriwe nanone naho bukeye namwe tubahaye mwaramutse uyu ni wa munsi rero w'ibiganiro byacu tudahwema kubazanira umunsi ku wundi iyo ni imwe mu ntego twihaye rwose tuzagenda tubazanira ibintu byinshi byinshi kandi bitandukanye mwebwe gusa mukomeze mubane natwe umunsi ku wundi kuri mikoro nanone icubahiro Alex nk'uko mubimenyereye ni ku rubunga tv n'ahandi musanzwe mubonera ibyiza turi kumwe rero n'umutumirwa wacu mubona imbere ya kamera zacu ni umutumirwa uvuye neza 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 imuhiri wacu ku isambu aho bita umurenge mu minembwe afite ubuhamya bukomeye agiye kudusangiza ndagira ngo rero tuze kubararika tubane muri umwanya muto utari munini adusangiza ubwo buhamya ariko nanone dukunze kubabwira ko ubuhamya bwose tugenda tubazanira buba bufitemo isomo rikomeye so tuze kubana kugira ngo wumve iryo somo rikubiye muri ubwo buhamya turakwakiriye wa yego murakoze umeze neza yego turashima imana uraza kwiyegereza mikoro uyirekere nk'aho gutyo yego dukomeze tuganire kugira ngo ntihagire akantu gacika abantu twishimiye kwakira kuri urubunga tv yego murakoze kurunga tv tuza dutangira twibwira abantu badukurikiye kugira ngo babashe kumenya ninde tuganira ninde ugiye kudusangiza aya makuru wabanza ukibwira abantu hanyuma tugakomeza ikiganiro cyacu yego murakoze turabashimiye hanyuma nje nitwa Nzabinesha Auguste Bigangu ndi umugabo wubatse mfite abana bane abakobwa babiri n'abahungu babiri dutuye mu minembwe yego murakoze asanta urakoze cyane Nzabinesha ngira ngo ku bantu wenda batari bafite amakuru cyangwa se batari bakuzi uko biri kose bafashe incamake nubwo wenda kwibwirana mu kinyamurenga aba ari ingenzi ariko nanone ni ukongera ngo kurahagije cyangwa hari akandi wasize tuguha umwanya bo ndakeka ko nta kandi nasize wenda kandi nako kaba gahari mwaka tubwira tukakavuga nibyo birahagije rwose yego hanyuma rero wenda tutaratanga ikiganiro cyacu cyangwa se tutarakomeza ngo duhe ubuhamya ubwe kuduhusangiza ndagira ngo ubashe kutubwira nk'amakuru mu ncamake y'imuhira wowe uvuye imuhira mu minembwe ubu nyine hameze gute yego murakoze mu minembwe abantu bari aho ngaho usibye kuko hari akazi kenshi ubu abantu ko barahinga ubu bantu ko barorora
Ubimana ikomeje kutugirira neza mu gihugu hari amahoro rwose abantu baratuje baratekanye kandi turakomeye turanakomeje kuko tumeze neza urabona ko meze neza ibyo ari byo byose umuntu yagira ngo uvuye nko muri Amerika nuko rwose hanyuma kubijanye n'umutekano kubera ko abantu bazi ko hagiye habaho ibihe bibi by'intambara byifasha gute mu mutekano umutekano buriya buri gihugu cyari cyo cyose umutekano ntuzawuzura ugenda utsikira ahantu hose na hano mutuye muri iki gihugu cya Kenya naho umutekano ibyo ari byose ntiwuzuye aha abantu baba bari ibibazo ntibiza bibura yego ariko umutekano kuko tuhatuye dufite umutekano kuko duhari abaturage baturiye akarere kose muri rusange iyo tuvuga minengwe nka twayita nk'umujyi mukuru w'umurenge yego mu karere kose k'umurenge abaturage bahari babanye gute n'ingabo za leta izo za FRDC babanye gute n'imitwe yinde twumva harimo y'abaturage bagenda birwanaho cyangwa se twirwaneho ndetse yewe n'imitwe yinde yamaye izengurutse akarere bimeze gute bo abasirikare FRDC yo kuko babanye n'abaturage neza kuko iyo batabana neza ntituba dutuye ariko ndakeka ko tubanye neza nabo kuko ndakeka ko nta kibazo gihari nubwo hagenda ibibazo bigenda biza bivuka ariko nta kibazo rwose turaturanye nabo turasangira turahahirana mu madegu mu isantre nta kibazo rwose ubu ngubu gihari yego yego asante asante kandi imana ishimwe kandi nakomeze itanga amahoro mu karere kose yego rwose nanone dufite abantu benshi bagirwaho ingaruka z'intambara hari abafunzwe hari abari mu bitaro hari abari mu buhunzi butandukanye amakuru meza meza kandi yo kwishimirwa nuko hari intwari murenga ari yarafunzwe yitwa Dr. Raza ubu tuvugana dukora iki kiganiro yafunguwe aya makuru wayamenye ya ayo makuru twayamenye urumva ko tutayoberwa amakuru y'umurenge ameze gucyo y'intwari nkiriya kuko nindashikirwa n'umugabo wishaka urenganura abarenganye ufasha imfubyi n'abapfakazi uwirwanaho ayo makuru twayamenye rwose kandi twaramusengeye n'abandi turabasengera turabizi ko n'abandi n'ubundi Imana izadufasha bakavamo ibyo bintu twabyakiriye rwose kandi twabinezererewe Imana yumve kuko twabishinye rwose asante umuntu yakwibaza wenda akabaza gato dukomeza ikiganiro cyacu Dr. Lazaro n'umuntu ki umuzi wiki cyane cyane kuko yagiye agaruka cyane mu binyamakuru cyane cyane byiganjemo iby'umurenge bamuvuga ko ari umugabo w'intwari niki cyane cyane umuziho Dr. Lazare nje w'ico muziho ni umuntu w'inyangamugayo wanga kurenganya wanga no gusuzugurwa no gutukwa no kurenganywa yakwitangira ubwoko bwabo cyo nkimuzi kuko yagiye akora byinshi yatuzaniye amashuri ico cyonyine kirakomeye twogiheraho tukavuga n'ibindi yego ariko n'umugabo ufite ibigwi byinshi twamuvugaho yego yego ye asante rwose twifatikanyije nawe kwishimira ko Imana yamugize neza ikamufungura ndetse n'ubwoko bwose bw'abanyamurenge rwose ico kindi turacyishimiye tunasabya dusaba Imana kugira ngo n'abandi bakiri muri izo prizo inzira karengane Imana ikomeze izifungure hanyuma nzabinesha yego dukomeze rero ikiganiro cyacu ndagira ngo tuguhe umwanya udusangize ubwo buhamya bwawe kugira ngo abadukurikiye bakomeze anogekwe sawa ndagira ngo kubera ko ari ibintu
twasenga isengesho rigufi nta kibazo rwose icuhawe numva ni nicanditswe kirazo kivuge hano murunga no kwidagadura mwami Yesu turagushimiye kubwiki gitondo kiza cy'umugisha dushimiye neza yabona urukundo dukunda tudakwiriye iki gitondo tubonanishije n'abavandimwe ugize neza mana kuryama no kubyuka si bisanzwe hari abaryanye ntibabyuka hari nababyutse batiriweho ariko twegutishije uyu mwanya turagushimiye rero tugiye gusganira n'abavandimwe bari hijya no hino tugiye gusangiza ibi byiza naya mashimwe abayumva abagirira kamaro agira habagera agira habageza bizere kuko takure habaho imana itageze umuntu tanakure habaho imana itakure umuntu turagushimiye kuko ukomeza ukabana natwe muri iki kiganiro n'abavandimwe bose tugiye kuganira urakoze wa mana wacuwe ukomeza ubane natwe muri byose mu izina ryawe Yesu amen eme asandura koze cyane rwose abantu bose aho bahari baherere imana ikomeze ibagirire neza asana reka rero tuguha umwanya udusangize ubuhamya bwawe sawa murakoze ago dutinda cyane kubera kuko murabona izuba najyo rya hano ntago itworoheye ni byinshi ariko dushimiye abantu bose aho baherereye hatandukanye mu bihugu bitandukanye twishimye kuba kuri uyu mwanya kugira ngo dusangize abantu bose ibi byiza cyangwa se ubu buhamya Imana yatugiriye neza kuko twatangiye tubivuga njyewe nagize ibibazo by'umubiri yego abasirikare bubakitse mu mubiri bararwara bibiri na 2022 yego nibwo nafashwe n'indwara intunguye fatigwa muri Kongo ahantu biti buvira mu kwezi kwa gatandatu yego nibwo nafashwe n'indwara yo munda nyuma komeza kuvuza ruguru ndivuza ibuvira birananirana biba ngombwa kuko nja ibukavu yego ngeze ibukavu nja ahantu bita inyangezi ngeze inyangezi baramvura birananirana wafashwe gute wafashwe uribwa gute kugira ngo abantu nafashwe ndibwa mu nda ngo nje kwa muganga barambwira ngo ni favorite typhoid ngo yangirije izo mu nda yego ati none ugomba kwivuza tangira kwivuza ariko uburibwe bukomeza kuba bwinshi mu nda komeza kumva cyane ko ndaribwa kuko nakomezaga kubivuga mbwira abantu kandi kera icyo gihe nkumva imbeho nishi yego no kurya nkumva ibiryo birana n'ibyo kurya sindye ariko komeza kuja kwa muganga nyine ngezi mu kavi nyangezi niho na nsa n'uwababariye cyane hanyuma babona ko ibintu byakomeye baravuga ngo bantransfere bandoze ibukavu kuri hôpital général namaza ibyumweru bibiri inyangezi yego babona ko bidashoboka bahamagaza ambulance ibukavu iraza iza kuntora bari bavuze ntangwa rubabonye cyangwa bari bananiwe ubushobozi bwabo bwari kuko bari bamaze kandi ninkaho hari mu giturage kibi abantu nabonaga bashingaga igiti bakamanikaho nane serumu ntabikoresho nyine mbese ntabikoresho bari bafite bihagije byagombaga kugira ngo babashe kuvura abarwayi si bitaro byo kwa Dr. Mukwege cyangwa oya inyangezi haje ibyo bibaye iyo bibukavu narinzeho ni inyangezi nuko rero bahamagaza ambulance iraza irantora injana ibukavu ngo shiki ibukavu muri generali baravuga ngo ntabwo bombaga
batazanye amafaranga idolari 600 amafaranga ntayo yarahari babaheza amafaranga yarahari baranga biba ngombwa ko bandoza mu bindi bitaro byitwa ngo ni biofarume zo kwa gatintima bashikibo baratwakira baduki idolari 400 kugira ngo batwakire hanyuma baratwakira banozanjana mu bitaro barampima bavuga yuko bagomba kumbaga ntagomba kurara ntabazwe kuko ikibazo basanze barebye babona munda chaviriye igisebe mbese amara yaviriye munda indani biba ngombwa kuko bambaga muri iyo joro yego ngo habe saa 3 baniriza ku gatanda kugira ngo bambage ariko ntibyaba ngombwa kuko bambaga kuko basanze nta maraso mfite yo kugira ngo bambage biba ngombwa ko banterera amaserumu aho yihutisha akazana amaraso hanyuma baje kumbaga saa 6 nibwo banurije ku gitanda kibagiraho babagira abarwayi saa 6 z'ijoro saa 6 z'ijoro nibwo bandaze hanyuma bamaze kuntera amasindano inshinge zo kugira ngo bambage nibwo naherutse ubwenge nagiye kugarura ubwenge navuye muri sale dope bamaze kumbaga nuko abariho ngarura ubwenge mbona abantu bari hejuru yanje abaganga ndeba icyabaye mbona munda indirasamye iriho igisebe yego nuvuga ngo wasanze batarayidoda ikomeza uko bakayibara nukuvuga ngo narebye mbona indirarangaye batigeze badoda hanyuma bamaze kubaga bandoza muri iyo sale dope y'indembe nukuvuga ngo sale y'indembe sale dope yari igombaga kugeramo gusa abaganga nta wundi muntu wemereraga kugeramo nta mugwaza wemeraga kubamo nukuvuga ngo twarimo turi abantu 6 b'indembe mbese barwaye muri iyo sale nukuvuga ngo hacagaho irido gusa bakishaho irido mugwaye umwe akaba hariya undi akaba hari mbese ni amarido gusa bacishaho ariko twese twari muri siyari salimu nuko rero tubumwo nabayemwo icumweru ngo hashire icumweru dokter araza ngo arebe asuzume arebe ko bimeze hanyuma kugira ngo baje kudoda ngo arebe asanga nanone igisebe kandi cyongeye kandi amarayonge kandi gutoboka biba ngombwa ko bamvana muri harya bakongera kandi bakanjana mu ibagiro aho babagira bagasura kandi bakaja kureba docteur ngo ashike aravuga ngo amara yagize ikibazo kandi bagomba kandi kumbaga banuriza ku gatanda barongera kandi barabaga no kuvuga ngo basoraga ibintu byo munda hari gisahani bashiragamo bakabisasamo bagasanga amara yatobaguritse bakongera kandi bakayakata ibisigaye bizima akaba arizo kandi bongera bagasubiza indani bagakuramo ibyo mu nda zose ibyo mu nda babishyiraga ku isahani mpambireba ukabireba n'ijisho mbandeba n'ibyo bakase babishyiraga ku ruhande mu gisahani n'ibisigaye bizima bogeje bazanaga serumu niyo bogeshaga bakoza cyoge wabaga uri mukinya cyangwa ndi mukinya no kuvuga ngo nje sinumvaga ariko nararebaga gutya ntiwabashaga no gutera sinavugaga kuko nta bwenge nari mfite bakoza barangiza bakabisubiza indani hanyuma rero ubwo ni urugenzi rwa kabiri babaze bankomeza kunjana muri iyo sale dope abarimo komeza kuba rero dokiteri wamvuraga arababwira ngo bategereze nyuma y'ibyumweru 3 ngo nibwo azongera kubabwira umwanzuro
wa nyuma mbese yakoze nka control yakoze control aragenda aja gufata ibizame aravangwagiye hanze ngo hanyuma yuzu umwero bitatu ngo nibwo azahereza abari wangwajije inani ya nyuma raporo aragenda aja hanze amari zo z'umwero bitatu aragaruka uraho muri cyo taho muri yo sare no kuvuga ngo muri yo sare nayo imaze umwe nayo imaze nk'iminsi 24 ya koma docteur agarutse ngo arewe asanga nanone ikibazo kandi cyagize ama infection cyakomeje kandi kuvu no bimutera ubwoba nawe abaganga n'ababyeyi bakomeza kumubwira ati si umuntu azobaho atadoze bibaho arabwira ngo ntabwo twododo uyu muntu igisebe kimeze uko ati kuko tumudoze yapfa ati none rero mwihangane tuzokomeza tumwoze gutya kuzageza igisebe cyonyine gihuye abantu barabyanga baravuga ati byokunda arababwira ati sawa mureke tumudode abandi baranga aravuga ati ni mu mudoda umuntu arapfa aranjana aja gusuzuma ngo ashike asanga kandi amara yagize ikibazo kandi yatobotse bwa gatatu biba ngombwa kandi kuko asubira kandi bakabaga ariko aravuga ati ibyo ari byose noneho nitumara kubaga turasona ariya mara asigaye y'indani noneho kino gisebe cya hano inyuma aricyo gisigara bazoza boza hano inyuma buno bucafu ariko amara iyo asonye nuko ngo arangize garo arabaga ngo arangize nyuma aradota adota amara ariko uyu mwobo wa hano inyuma babaze gatatu iyo barawureka bareka ari icobo gusa kiraho ari umwobo uraho urangaye bazabaza gusa mu buryo bakaza bapfundamwo docteur iyo akaza agafundamwo ukuboko akoza indani gutyo indani akaza umwobo akaza apfundamwo ukuboko yambaye ga umeze guturi mu yihe hari sinavugaga no kuvuga ngo sinavugaga icyo gihe iyo minsi 24 ndi muri koma ariko maze kuva aho ngaho nibwo bandojeje aho muri iyo sare yindiga ngo ikiriritse n'ishuri dolari 10 buri joro iyo ya mbere rero tubwe ngo wishuraga idolari 100 buri joro no kuvuga ngo yari amajoro 28 n'ibihumbi 2400 by'idolari nizo n'ishuro hatarimo ubundi buvuzi bankuye aho ngiye muri iyo sare yindi nibwo nishuraga buri joro idolari 10 ni ukuvuga ngo buri joro zari idolari 10 rero bandujije muri iyo sare bamaze kumbaga iyo nshuro ya gatatu nibwo nagaruye akenge nibwo namenye muzehe umaze kugera muri iyo sare yindi mvuye muri nuvuga ngo iyo minsi 24 yose wabayeho utazi buri muntu wese abantu bazaga kureba abantu barazaga bakareba sinamenyaga aho ndi sinamenyaga umuntu naje kugarura ubwenge mvuye muri iyo minsi 24 nibwo nabonye muzehe ko yaje rero mba aho ngaho bakomeza kumvura ni ukuvuga ngo iyo sare nari ndimo nanone kubera kino gisebe cyarahamunda hano habaga isonde imwe yabaga mu rubavu rumwe indi ikaba muri uru rubavu rundi indi ikaba hano mu mazuru ni ukuvuga ngo sinahindukiraga sinaryamiraga urubavu uko nakagaramyega kuko bangaburiraga muri iyi sonde bombone iri hano mu mazuru niyo bangaburiramo kandi ibyo kurya naryaga byavaga hano mu Rwanda bari barategetse ibiryo wariraga mu bitaro ibukavu babitumaga mu Rwanda sinzi uko babyitaga ntabyari bihari barabibuze byari ibintu bimeze nk'amata biri mu masashe ngo ni babyitaga mbaye ngo ari ikavu imbere ikavu sinzi ukuntu nk'aho sinibuka ukuntu babyitaga babiguraga idolari 100 igisashe kimwe bikamera nk'amata bakabishyira muri irya nani muri iyo migozi rero akaba arizo bingaburira docteur aravuga ngo bagomba kugura bitandatu ngo nibyo bigomba kuba kire
igomba kungaburira kandi byabaga bihenze byago ibyo kimwe cyaguraga idolari 100 kimwe gisashe kimwe gucye ukakimara kikamara kimwe kikamara iminsi 3 iminsi 3 iminsi 3 iminsi 3 idolari iminsi 3 bakatuma ikindi no kuvuga ngo batunye bitatu ituro ya mbere basubira ituro ya kabiri batuma ibindi bitatu bibiri birabura haboneka bine nuko bakoresha bine abari byo ukomeza kumwe abari byo biba ibyo kurya byanje hashire amezi atatu nibwo ba docteur bavuze ngo ngomba gutangira kurya utuntu turyo dusanzwe turyo bene tudukeya tworoshe natwo nka bakavuga ngo bagozoza bafata nk'uturayi baduhonde hanyuma bazoza bangaburira icyo gihe warutangiye kurya bisanzwe nari ntangiye kurya nyine utwo turyo bidaciye mu za bomboni bari bayikuyemo ariko aya masondiyo arimo kuvuga ngo barazaga bakanegura mutagaturukane inyuma kanyicaza bakangaburira karya uturyo ndiye duke hanyuma ngasura kandi bakareka karyama nuko rero byabaye kugeza uba muri yo sare idolari 10 idolari 10 iyo nayimaze mu amezi atandatu amezi atandatu turi sajya atatu warumaze muri koma muri koma namaze iminsi 20 nini ariko aho muri yo sare y'idolari 10 iyo nayimaze mu amezi atandatu njyanye kuri uwo musego no kuvuga ngo muri yo sare nimwe bazaga abaganga kunogereza bagombaga kuza banoza buri munsi gatatu ku munsi hanyuma sare nabagamo kubera umuntu uko wabagamo namaraga n'iminsi itatu nta muganga n'umwe urangeraho none si bonti bazaba bayikoresha isuku ntibiba bafite abantu bakora isuku abakora isuku gasibo baganga nyine bakaba bakora mu muntu uko umuntu uko barazaga bagakorota ariko nanone kubera ko kuvura ibwe n'ubucafu bwazaga bwasohokaga hano nta baganga bazaga ngo bamvure niyo mpamvu umunuko wabaga mwinshi abaganga bagatinya umunuko abaganga bakanga kubera ko bakanga kuza kumvura kubera ko kose sindi bene wacu kandi ntibari bakishijwe cyane kuko nje nibyo narebaga kuko nta munyamurenge wari urimo kandi cyo gihari intambara ariko birumvikana ko harimo nini hari mbi ariko buri abantu bose si babi bo navuga gutyo ariko abantu bose si babi kuko Imana yatoranije umuganga umwe muri abo baganga bose w'umudokiteri witwa Jackson n'umushi ndamushimira n'ubu aho ari tuba tuvugana ni inshuti yanje yaranitangiye mu buryo bene wabo barusha baravuga ngo twamuhaye ruswa kubera ko n'umunsi atakoraga yarazaga umve igihugu cyacu none se umuganga ukoze inshingano ziwe abahaye ruswa ariko ga kubera kuko yakoraga amanywa nijoro kandi agakora mu buryo urumva yari dokiteri hariho abaganga bandi batoya bagombaga kuza kukurikirana n'iminsi atakoze iwe yakaza yitanga akaza kundeba kuko yari amaze kumenya amakuru y'uko batabanitaho aritanga kabisa Imana imuhe umugisha kabisa yego arankurikirana aramvura kugeza aho igisebe cyatangiye gutangira gufatana gahoro gahoro no kuvuga ngo icyo gihe ihari nari ndimo siniyeguraga ngo mbyuke sinijanaga ngo nijane muri toilette no kuvuga ngo barambyutsaga bakaniyegamiza bakangaburira karya namara kurya nkaryama no kuvuga ngo ibintu byose beje yose nazikoreraga muri iyo sare no kuvuga ngo buri kimwe cyari cyo cyose nagikoreraga aho ndyanye uko iminsi igenda yicuma niko ngenda ngarura agatege kugeza aho natangiye kwibyutsa njenyine kugeza aho iyi sonde yo mu kuboko kw'iburyo bayikuyeho hasigariye iy'ibumoso nayo ngo hagere amezi ane
ashize nayo bayikuraho noneho batangira bavuga ngo bazaza banambika pampex pampas kugira ngo ubucafu butureke kuzaza gukomeza gushoka buja mu mahuzu cabuza mu mashuka njyanyeho kugira ngo akazi kataba kenshi ko kuguma gufura no kuvuga ngo pampa bayiguraga pampex iri abambika abana hariho n'izabakuru yego zirahawe no kuvuga ngo bayiguraga idolari 10 iyo yabakuru yabagamo 12 no kuvuga ngo nayikoreshaga icumweru kimwe ikabira shize bakagura iyindi no kuvuga ngo nazikoresheje ameza abiri uzawambara pampa nzanambara pampa no kuvuga kuva icyo gihe nari maze kumenya kuyambara nje nyina mu buryo nabonaga na muzehe yatinze kayifataho iri bari barayinyegereje iruhande aho ndyanye kirengeza bukeya nkayikisha hano munsi kayifunga nkambaraho ikabutura nambaraga kugira ngo ikomeze indinde umwanda ngo dusubiye inyuma wavuze ko uri umugabo ushatse icyo gihe madame wawe yabaga ari he madame yari ruguru yarabyaye yari afite uburyo bwo kuza ngo asigareje yego urakoze cyane ubwo abadukurikira ngira ngo bari kuzumva umuntu wese waba ufite icyo ashobora kuba yokora mu buryo ubuvuzi bw'iwacu imurenge bwarushiza kugenda neza urumva ko harimo akarengane ko kuba uri umunyamurenge ukaza kwivuriza muri bariya twita ko ari abanyamoko yego harimo akarengane kuba bo kwihorera ukabigenderamo harimo akarengane cyane cyangwa bakababona kubaga nabi kuko wumvise ukuntu mu Rwanda bakubwiye ko bakubaze inshuro zitatu zose bakubaga bakakubaga nabi bivuze ko kubera ko tudafite abantu bacu bakora muri zira serivisi z'ibitaro hacanye ikibazo gikomeye cyane so rwose abantu bafite umubasha bafite ubushobozi bagire icyo bakora hanyuma rero nzabinesha dusoza ndagira ngo nimba hari ubutumwa cyangwa mesaje cyangwa se ijambo rya nyuma usangiza abadukurikiye umwanya ni wawe hanyuma dusoza ikiganiro cyacu yego murakoze muvandimwe turabashimiye kuguha uyu mwanya mwatanze wanyu kugira ngo tuganire dusangize ubu butumwa abantu yego twebwe turi hano ariko dufite igihe gitoya hano muri iki gihugu cya Kenya dufite gusubira muri Congo kuko ariho dutuye rero icyo dusaba abantu no gukomeza tukaba hamwe tukavuga hamwe tukavuga rumwe abantu bakareka gucirirana imanza abantu bagafashanya uko abantu bashoboye umuntu agafasha undi kuko nta wigize umuntu agizwe n'undi umuntu azazamugwa n'undi cyo nsaba abantu badukurikirana nuko twafatikanya tugashyigikirana mu murimo wose kuko twe turi ruguru dufite ibibazo byinshi dufite imfubyi dufite abapfakazi turi mu bibazo byinshi bisaba ubwitange bw'abantu rero abantu badukurikirana tumaze kugira abantu benshi bari hanze bafite ubushobozi twe tuba turi kuri tere turi iriya dufite ibibazo byinshi hari abana baba bakenewe gufashwa hari ababyeyi bakenewe ubufasha izo byose bisaba amafaranga bisaba kwitanga rero so tukaba tubashimiye dusaba kuko abantu bo tuba hafi mu bikorwa tuba turimo kuko dufite imirimo myinshi dufite ibikorwa byinshi dushaka gukorera muri kiriya gihugu yego kandi dufite amasezerano menshi Imana yavuze azuzurira kuri iriya misozi turiririye rero niyo mpamvu ubutumwa twari dufite gukorera muri iki gihugu turasa tuja kubusoza muri aya mezi abiri dusigaje hano hanyuma mu kwa 12 duteganya kuzasubira mu minembwe yego rero murakoze urakoze cyane rwose kandi turagushimiye nta ku mwanya mwiza cyangwa umunini waduhaye kugira ngo
tubashe gusangiza abantu no buhamya ndagira ngo wenda nimba hari umurongo ushobora guheza abantu umuntu wenda waba wakozwe kuri ubu buhamya akaba yumva yo gushimira cyangwa yotanga ishimwe ry'Imana ari gucishijeho ukaba umusangiza nimero yo kuboneraho cyangwa yose wunyuzaho bo murakoze njyewe ndacyari umushitsi hano nimero ya hano tayo fite ariko nimero badushakiraho badushakira kuri nomero yawe kuko we turi kumwe kandi turakwizeye ijana ku ijana kuko turi kumwe nimero yawe ndabizi ko abantu benshi bashobora kuba boyibona kandi yawe niyanje kuko turi kumwe hano nige tuzaba twagiye tuzakomeza tuvugane ariko twakoresha na nimero yawe abantu bumva kuko bafite ishimwe kuko nanone dufite nanone dukomeza no kurarika n'abantu dufite igikorwa cy'amashimwe igiterane turimo dutegura muri uku kwezi kwa cumi ku itariki 20 z'ukwezi kwa icumi kizabera he kizabera hano muri UPCM yego UPCM n'itorero riyobowe n'umushumba Revera Yeredi ubwo abantu bararariswa bazaze kuza muri ico gitaramo yego rwose bazaze bumve amashimwe n'imirimo n'ibitangaza Imana yagiye idukorera yego yego asante murakoze cyane kandi bizavuze ufite ituro cyangwa se ishimwe rwose yatwandikira kuri nimero yacu ya WhatsApp iraha kuri YouTube aho munsi twabasha neza kumugezaho ubwo butumwa tuzadusoza ikiganiro cyacu twibutsa abantu ko igikorwa cyose cyangwa se ijambo rya ryo ryose ukora n'imbuto ubiba cyaba cyiza cyaba kibi n'imbuto ubiba kandi izo mbuto utekereza kuzasarura cyangwa abantu bazagukomokaho abana babo bakazasarura wavuga amagambo meza wavuga amagambo mabi wakora ibikorwa byiza wakora ibikorwa bibi menya ko ari imbuto uri kubiba ejo n'ejo bundi utegereza kuzasarura cyangwa bazagukomokaho murakoze cyane turabashimiye nanone mwari kumwe na Cuero Alexi ni kuri Ubunga TV nakagaruka shalom shalom yego yego murakoze